Sì, ma vandimo, tu la leva, il tigio ci anima, il tigio ci anima, ci randisa, sapitre, quattandie, io curi HIV, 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 itera sida. Non va, ti vi tirano a tuese, o co, quattandie, HIV, ti vi tirano a mesa. Ma gamba la vuoto e c'è di giovane che uccide ogni mesa o cui andrà complicazioni che hanno singaluca non vogliamo solo che mi raccomando i guai anima e cose che hanno più pure vero mi chinghici e se e c'è di lavoro e se i lasciapirino c'è un buon limite non curi su curi tu direbbe tu giombe tu giovanti. Il tipo di lo ti dico di sorrisa, qui faccio un nome. Arimiti itamo. Si sta chiamando. Tani. Tani, cucù, ama, qui diciamo se, o sa, che sa, più gara, così, o haggi, o sa, ma che mi ti sta chiamando. Tra le due, non lo dico. Il mirì. Una rimuso, cotturi, idiotria. Idiotria, mi diottuavi. Ushaka kubyumva agende arebe mu bantu baterura ibyuma ba bafite n'ibindi biryo barya bare urebe ukuntu bangana cyangwa se urebe umuntu ubyibushye cyane by'indengakamere umubaza uti bite byawe urya ibiki noneho ujye naho mu turere twazahajwe n'intambara aho nta biryo bihari urebe imibiri y'abantu babo utumije inzara ibyo birasobanura ko ibiryo imirire yacu ifite akamaro gakomeye mu buzima bwacu hanyuma imibereho y'uko tubana hagati yacu n'abantu n'abandi uko ufite ugushyigikira akagurwanirira akagwanya kwiheba stress ese stress hari ingaruka mbi igira ku buzima bwacu rero ibi bintu bitatu tubizirikane ko ari ingenzi cyane mu kuvura no kurinda no kurwanya HIV na SIDA muri rusange ibi bitatu imiti imirire la emotion cyangwa se gufasha umuntu mu mitekerereze kugira ngo twumve rero uko imiti ikora twibuke ko mu cyiciro cya 2024 niba tubyibuka neza ni uko virusi ubwayo ifite amaproteyine ayizengurutse amaproteyine ayizengurutse mu cyiciro cya 2024 murabibona neza zirahari aya maproteyine niyo aza akayifasha kugenda igahita yizirika ikibamba kuri selile y'umubiri w'umuntu ikibamba igafata yamara kurumya igahita none ishaka kuburyo igahita icengera tape ya mbere iraje ikayegera igafata tape ya kabiri igashaka kuburyo isesera iya gatatu igasesera ikinjiramo iyo imaze kwinjira rero muri seri imaze koherezamo umutima wayo umutima wa virusi ukamara kuwujugunya muri selile y'umubiri w'umuntu ubwo ni nk'aho bibaye ifata n'ubu ubwo rero ibibazo biba bitangiye dore ngo kuko bitangira virusi iraza ikibambikaho yamara gufataho igahita yohereza inkima yayo muri selile ya nkima yayo ihita yihinduranya igasa n'iyambaye imyenda isa n'iyo selile y'umubiri w'umuntu ikoresha igahita iseseramo rero noneho imikorere ya selile y'umubiri w'umuntu uko yari isanzwe ikora igakora nk'ibisanzwe yibwira ko iri kwiyubaka aho kugira ngo yarangira ngingo y'umubiri w'umuntu yiyubake ahubwo igakomeje kubaka amavirusi kubera iki iraje ikijijisha ni nk'uko umusirikare ashobora gucengera agacengera mu ikambi y'abandi basirikare akambara imyenda yabo kandi atari umwe muri bo noneho ba basirikare bateka bagasangira n'abanzi babacengeye amagambo bavuga yose umwanzi akayumva kubera iki bambaye imyenda isa barasa maze rero ishyano rikavuka iyo babanje bamaze kuba benshi mu mubiri w'umuntu nuko na virusi bigenze tubyumve muri iyo sansi ni ukuvuga ngo irinjira yamara kwinjira ikihinduriza yamara kwihinduriza igaseseramo imbere mu mutima wa selile mu mutima w'ingirangingo mukuru iyo rero imaze kumenya amabanga yose yo mu mutima wa selile mu mutima niho itangira igakora andi mavirusi menshi abanzi bakiyongera bakaba ibihumbi n'ibihumbi barangiza bagasohoka bajya kwinjira mu zindi serivisi ni uku bisobanurwa
mu gifaransa murabibona ko ari penetration, transcription, integration, synthèse, maturation, bourgeonnement. Aya ni amastade akurikira. Imiti rero yakozwe, abashakashatsi bagize neza baricaye basanga hari ukuntu buri etape yose bashobora kuyirwanya kugira ngo imiti ibashe kugira gute kugira akamaro. Reka tubirebe. Hari imiti ishinzwe gufunga icyo bita attachement. Aho kugira ngo serize na za proteine zayo zize zibambike zifate kuri serire y'umubiri w'umuntu, hari imiti bagerageza gukora ikaza igahagarika. Iyo miti yagaragaje ubushobozi bugaragara nabo. Hakaba imiti ishinzwe kurwanya transcription cyangwa se kwa kwihinduranya, kwirinda ko virusi iza inkima yayo ikambara iniforume, ikambara indi myenda isa n'iya serire y'umubiri w'umuntu. Hari imiti ishinzwe kurwanya iyo transcription cyangwa ku kwihinduranya. Ubwo ni ubwoko bwa kabiri bw'imiti itangwa, irahari, iri gukoreshwa muri iki gihe. Hakaba imiti ishinzwe kurwanya ko noneho ya nkima, nyankima ya virusi isesera mu nkima, aho bita mu ARN, mu nkima ya y'ingirangingo muri selile, ingirangingo y'umubiri w'umuntu. Hari imiti ishinzwe kurwanya iyo etape ya gatatu. Etape ya kane rero, hari imiti ishinzwe kurwanya ko ya mavirusi atangira kwikuba ngo abe menshi, za protease inhibitors. Urumva hari amoko ane, ndumva hari n'ubwa gatanu buri gukorwa ubu, ariko akunze gukora azwi, ari ku isoko azwi ngaya, turayafite protease inhibitors. Dore rero uko seririza virusi iraza ikibambikaho, yamara gufata igatobora, yamara gutobora igahita iseseramo ikarohamo inkima yayo, yamara kuyiroha muri selile, muri ya ngirangingo. Kandi tuvuze ko ari za selile zishinzwe kurinda umubiri. Ntabwo virusi yigera yataka na rimwe selile zisanzwe gutya gusa, igenda iromboreza kuri selile zirinda umubiri, abasirikare b'umubiri. Ni ukuvuga ngo iyo uzi icyicaro cy'abasirikare b'umubiri, murumva ingorane iteza. Dore ya miti twavugaga rero, irimo ibice bitatu. Hari microvesicular transcriptase inhibitors, murabizi yuko bafata igice kimwe bakakivanga n'ikindi gice, ino iki gice cyaha bakakivanga n'iki, cyangwa se bakakivanga n'iki kugira ngo bahagarike multiplication, cyangwa se bahagarike yuko zikomeza kwikuba ngo ziyongere, cyangwa se bagahagarika yuko zitransforma ngo zihindurane. Iyi ngiyi murayizi iyo bita emitristabine, abakavire, abigeze banywa zete murabizi, cyangwa se abazitanga abaganga mu itanga imiti murayizi, cyane cyane kuko nta bumenyi dukwiye kubihererana. Niba ubizi kirageze usobanuza batarabimenya, ubumenyi ufite utabukoresheje ntacyo bumara. Reka tubukoreshe rero, duhana inama, twigishanye. Haba efavirense murayizi, ubu ngubu bavanga muri kugira ngo imbaraga ziyongere. Hanyuma hakaba n'ubundi bwoko, iyo wenda nk'ino crash itabashije gukora, hari igihe bimuka bakajya no ku bindi crash. Bigenda biterwa n'uko umurwayi akurikirana. Ntabwo twajya muri detail cyane, keretse hari nk'impamvu itumye mushaka ko twiga imiti ubwayo tukayiga, twabikora cyangwa se tukazabikora mu minsi iri imbere. So, igihe rero umuntu akwiriye kunywa imiti ni ryari? Twarabivuze mu cyigisho cya 2025. Ntabwo ari ngombwa kunywa imiti ari uko wamaze kubindeba. Oya, imiti itangira kunyobwa igihe byagaragaye ko amavirusi yatangiye kwinjira mu mubiri w'umuntu. Igihe rero watangiye kuyarwanya, ukayabuza ko yinjira muri selile, ukabuza ko yongera kwihindaguranya ngo yijijisha sesere mu ngirangingo y'umubiri w'umuntu, cyangwa se yimiritipuri yabe menshi, ubwo ni bwo kuvura bizaba bifite ishingiro ryumvikana rigaragara. Hanyuma ugakomeza ukareba niba abasirikare b'umubiri, ibyo bita za TCD4, ziri gupimwa ese zirahagije, ukamenya niba imiti iri kugenda ihindura, ese imiti iri kugenda igira akamaro. TCD4 abasirikare b'umubiri bangana gutya, barangana gutya n'imiti. Ubwo rero nibwo tuzavuga ngo umuti uri kugenda ugira akamaro ukurikije uko ugenda ukora evaluation y'umubiri w'umuntu. Nta kintu umuntu akora nta mpamvu, ugomba gukora ikintu ufite objective.
hari ibyo bita goal cyangwa se intego enye iyo uri kuvura umurwayi, intego ya mbere niyo bita virological goal. Ni ukuvuga ngo ese niba ndi gutanga imiti birashoboka ko ngiye guhanagura ayo mavirusi nyamaremo nyarwanya agabanuke, niba ngombwa nashiremo, niba pima be kongera kuyabona. Iyo ni intego ya mbere yo kurwanya mavirusi. Intego ya kabiri niyo bita immunological goal. Ese imiti ndi gutanga iri kurwanya izindi ndwara zitwa za opportunistic diseases, indwara ziza za gitumbuka ziza zifata avantage. No, kwa kundi intare yica inyamaswa, yamara kwica inyamaswa ntiyirye yonyine, ahubwo inkongoro zikaza, impyisi zikaza, imbwa zo mu gasozi zikaza, twa za opportunistic diseases, ibindi nabyo bikaza byiruka. Ubwo intare twayigereranya na virusi yishe serire, ariko n'ibindi bikoko bije bitatumiwe bitigeze byica nabyo biza bigafatiraho. Ibyo rero iyo umaze kurwanya izo opportunistiki, izo ndwara zindi, abasirikare mu babasha kwiyongera. Iyo byiyongereye rero nibwo immunological goal bigenda iba ishyikirwa, icyo twita abasirikare mu bakiyubaka nyine immunological goal. Therapeutic goal rero, intego yo kugira ngo umenye niba umurwayi ari kuvura, nawe arabitibwira ati mva muganga meze neza, ubu mfite imbaraga mbasha gusubira ku kazi. Nari maze iminsi ndembye ariko ubu nsubira ku kazi. Rero ni ikigaragaza ko umurwayi nyine ari kuvurwa, imbaraga zaragarutse. Epidemiological war, intego ishinzwe kwerekana ese hari icyo turi kugeraho. Ese niba wabufite abarwayi 50 muri selile, muri segiteri se cyangwa muri perefegitura runaka, kandi twumvikane niba abantu barwaye bararekera aho kujya ku kazi, rero niba boroheye bagakira bose bagasubira ku kazi, twumvikane ko na developpement izaba iri kugenda izamuka, impfu ziragabanuka, zamara kugabanuka, imbaraga HIV yari ifite ikaba iracitse, yamara gucika ubwo nibwo abantu batangiye gukora, ekonomi kongera ikazamuka. Ntabwo ari icyo gusa, abantu banyweye imiti bagakira, reka tuvuga ko bari gukira cyangwa borohewe, noneho virusi zikagera kuri ya level, kuri ya rwa rwego rwo ko ari virusi zitakigaragara mu maraso, nubwo zihari ariko bagapima ntibazibone, uwo muntu ntabwo aba akibasha gukora gutransmitter cyangwa kwanduza virusi, kubera ko ziba zitakigaragara. Uwo ni umuntu wanyweye imiti uko bikwiriye, akayinywa adasiba, bapima bagasanga abasirikare mu mubiri barazamutse, ubundi bapima amavirusi mu mubiri bagasanga ageze ku rwego ari utabasha kuyabona, level itari detectable, iri hasi cyane, uwo muntu ntabwo aba akibasha gutransmitter HIV. Ni ukuvuga rero ko hari avantage nyinshi zo kunywa imiti uko bikwiriye, kurya neza na counseling. Twumvikane ko umuntu aba akwiriye kugira support, ntabwo dukwiriye kuba ibibazo kuri bagenzi bacu. Ufasha umuntu ukamufasha, umuturanyi wawe ukamutera inkunga ukamushayibira, ntabwo tubereho guterana ibibazo muri rusange. Ngizo rero goals enye cyangwa se intego enye mu kuvura HIV/AIDS. Igihe rero izi goals enye zujujwe, amahirwe atangira kuvuka ku murwayi ku giti cye, kuri famiye, mu karere n'igihugu muri rusange, igihugu kikaba kiri gutera imbere. Rero hari amastrategi menshi abantu bagiye batekereza cyangwa uburyo bwinshi abantu banyuzemo mu kugira ngo barwanye SIDA babashe kuyitsinda. Muri izo strategi bamwe batekereza ko abantu bashobora kubaho mu by'ukuri babaho mu buryo bwo kwirinda, safe practices, mu kwirinda ko igenda yandura, cyangwa se hakaza uburyo bwo kugerageza kugabanya ko yandura, kugabanya transmission bitandukanye no kuyerimina. Ishobora kuba ihari ariko ugakora ku buryo uyigabanya. Izo strategi ni izihe rero? Zimwe muri izo adherence to treatment, umuntu unywa imiti neza. Ni ukuvuga ngo niba watangiye imiti yawe bakubwira bati gifata umuti wawe buri gitondo
kugira ngo utibagirwa byakabaye byiza ufashe nk'isaha cyangwa se ugafata telefone yawe ugashyiramo akazajya gahora kakwibutsa kakakwibutsa ko telefone yawe kakakwibutsa igihe ugomba gufatira imiti yawe. Umuntu adaranje turi kuvuga hano cyangwa se kunywa imiti uko bikwiriye ni ukugira urukundo rw'imiti yawe nk'urukundo imbwa igirira shebuja. Nta gisimba gikunda shebuja nk'imbwa ndabona cyabayeho. Imbwa igira gutya haba mu gicuku haba ku manywa iyo yumvise shebuja iramushanga nk'uko bimeze. Rero umuntu aba agomba gukunda imiti ye akayinywa uko bikwiriye byanze bikunze igomba kumugirira akamaro. Baganga namwe mugomba gukora icyo bita monitoring mugakurikirana umurwayi n'imiti ari kunywa ese iri kugenda ihindura ese nta complication. Ibyo byose ni kugenda bisuzumwa bigakurikiranwa kugira ngo tumenye niba turi kugera kuri za goals ya za objectives twari dufite hejuru. Ikindi cy'ingenzi ni ukuvura abadamu batwite ukabakurikirana ese umudamu ari kunywa imiti ku buryo bukwiriye. Impamvu nyamukuru ni ukubera ko umudamu wanyweye imiti uko bikwiriye agira amahirwe menshi cyane yo kugabanya ubwandu ku mwana. Aha rero bari kwerekana n'etude yakoze muri 2017 berekana uko ibihugu bimeze ibihugu bitandukanye uko imiti itangwa cyangwa se uko abadamu bahabwa imiti batwite. Hari ibihugu bigerageza ibifite yabyo ngibi kuva kuri Botswana kugera kuri Zimbabwe ukabona ibihugu nk'Uburundi na za Tanzania bigeza kuri 80% 89% ariko hari ibikiri inyuma na za Nigeria na za Angola ziracyari inyuma kurwanya izi ndwara abana bashobora kuvukana wifashishije kuvura umubyeyi utwite. Tubizirikane cyane. Hanyuma ikintu bita resistance umuntu wanyweye imiti nabi akagenda asimbagurika yibagirwa agahagarika ati ndumva narakize meze neza agahagarara akira icyo bita resistance nk'umubiri. Resistance kugira ngo tuyumve reka tuvuge ko iki gice cyaha gihagarariye imiti tunywa imiti irwanya indwara. Noneho iki tukigeranye n'igice gihagarariye amabakteri cyangwa se amavirusi kuko turi kuvuga HIV rero iyo biri gusunika bikaba bihwanyije imbaraga. Mu by'ukuri umuntu wagiye ahagarika imiti niba uno muntu yicaye hano ntabwo abo bashobora gusunika ngo uno muntu azagwe kuko bagwanyije imbaraga. Hari resistance umuntu wanyweye imiti nabi rimwe na rimwe hari igihe ahubwo umuntu kubera resistance aba bahagariye imiti n'abasirikare mu mubiri w'umuntu batsindwa amavirusi agahita atsinda. Izo ngaruka za resistance rero wazatanga imiti n'izakurikiraho ntigire ikimara. Rero ni byiza yuko umuntu anywa imiti uko bikwiriye kugira ngo yirinde resistance. Noneho abasirikare bo mu mubiri w'umuntu bafatanyije n'imiti bagasunika kino kibuye bagakuraho amavirusi nuko twarwanya resistance. Hanyuma rero twavuze ko imirire ari ikintu cy'ingenzi cyane. Ibindi bintu bikunze kwangiza umubiri w'umuntu itabi turabizi ko rigenda rikangiza amaseri menshi y'umubiri w'umuntu bikaba byaha urwaho amavirusi kufatiraho bikangiza umubiri. Inzoga nyinshi zirangiza cyane. Hanyuma twari tuvuze ko support group cyangwa se gufatanya ugasura umuntu uterana inkunga counseling icyo bita counseling support group abafite ibibazo bahuriyeho bakicira hamwe bakabicoca bakabiganira. Imyitozo ngororamubiri ifasha umubiri kwiyubaka no kubaka abasirikare b'umubiri. Imyitozo ngororamubiri ni ya buri wese ntabwo ari iya group imwe ubireke iyindi oya. Ibi rero ni ibintu by'ingenzi bikwiye gushyirwa mu bikorwa kugira ngo turwanye iki cyorezo cya HIV/AIDS byogoje isi ariko ku bw'umwihariko Afurika yacu Afurika cyane cyane iy'akarere k'ibiyaga bigari. Ngibi ibintu rero by'ingenzi tudakwiriye kwibagirwa tutibagiwe imyitozo ngororamubiri twavugaga ubwo tukongeraho n'ibintu twabonye hejuru tugafatanya kubaka Afurika yacu. Icyo bita public health strategies hari niba batanze inama bati nyamuneka niba uri kwa muganga gerageza urinde abantu kujugunyanga inshinge aho ubonye hose cyangwa se
ukoreshe kondomu niba kwifata mutabishoboye nubwo mu by'ukuri kwifata ukamenya ngo umufasha wawe n'umufasha wawe ibyo ngibyo mu by'ukuri bikwiye kuzaba intego ya buri wese umuntu akagira igihe cyo kwigisha ku birebana n'imibonano mpuzabitsina abana bakiri bato abasore ingimbi bakigishwa bakamenya abantu bakigishwa kwipimisha umuntu akamenya uko yipimisha kugira ngo amenye uko ahagaze niba ari amaraso ari gutangwa ntabwo umuntu apfa gutera amaraso gusa ngo akore taransfusion iyo batayapimye ntibibaho ibyo byo ndumva byarakemutse kuvura indwara imitezi ikavurwa cyangwa se ikanasuzumwa igasuzumwa ivurirwa igihe niba umuntu yapfuye byagaragaye ko arwaye niba yarwaye akavurirwa igihe cyangwa akagera kwa muganga ku gihe icyo rero bita PMTCT ni ukumenya ko gahunda yo kurinda indwara za HIV ziva ku mubyeyi utwite zijya ku mwana iyo gahunda ishyirwa mu bikorwa ababyeyi bakigishwa neza bakabisobanukirwa kandi waba ufite ubumenyi ntubwiharire ukabusharinga ukabuha na mugenzi wawe umubyeyi uri mu cyaro utabyumva ukagerageza kumwumvisha nta bundi buryo ngizo strategi rero bagerageza ku rejima bakoresheje uburyo bwo kutibagirwa A B C ukagerageza avoidinga exposure abantu bakwirinda ukaba faithful ku mupatana wawe ku muntu mwashakanye ukirinda gukora imibonano mpuzabitsina nta gakingirizo niba wumva nta bundi buryo ushoboye ibi ni ibintu by'ingenzi ariko nta kintu cy'ingenzi nko kwirinda kandi ukaba faithful to your partner reka twubake in Afurika yacu kuko nizahajwe cyane cyane iri mu karere ko munsi y'ubutayu bwa Sahara ni mushaje ufite kuri mwebwe bavandimwe banyafurika muri kunyumva ibi ni ibintu bitubangamiye twese biratureba Afurika yacu tuyubake uhereye aho uri ni uruhare rwawe ni uruhu ufite muri Sahara tuba tuvuga Sahara do aka gace kari munsi y'uno murongo kumana kujya hafi kuko kazahajwe n'ibyorezo byinshi cyane cyane iyi sida bavandimwe rero mujya mubona ku bitangazamakuru bimwe na bimwe cyangwa se ku bitaho abantu bagenda bamamaza bashuka abana b'abasore bakiri batoya ngo baze babahe imiti ituma imyanya yabo ndangabitsina iryimba ibi ni ukwica abana ntacyo bibamariye ni ibinyoma gusa nta kindi rwose ni ukubayobya ni ukubayobya abandi bakababeshya ngo barabakuriramo inda ejo umuntu yakuramo inda atigeze atwita none se ni bangahe batwita babanje kwipimisha urebe rwose ukuntu kwandura kwa sida bikiri ikibazo gikomeye bikiri ikibazo gikomeye cyane ni bangahe bakuramo inda bakabeshya ngo ni vuba vuba kandi ngo ni safe ngo nta kibazo kandi ngo nta mubabaro ibyo rero ugasanga ari ingorane zikomeye iyo ugiye mu bantu bacuruza ama DVD entertainment kugira ngo abantu barebe ibintu bibanezeza iyo atari intambara bari kwamamaza usanga bari kwamamaza ibirebana n'imibonano mpuzabitsina amafoto nk'aya afite imbaraga zikomeye cyane mu bitekerezo by'abana bakiri bato ingimbi umwana rwose akabona amatako y'umukobwa ubwenge bukayaga akiyahura nta gutekereza rero ubwo mu by'ukuri uretse za ndwara zindi uretse na HIV hari indwara nyinshi nyinshi zandura tuzazireba ukwaza nitureba STIs n'ingaruka zazo ntabwo ari izo ndwara gusa ahubwo n'ingaruka zikurikiraho zaba ari ingaruka mu bitekerezo zaba ari ingaruka ku mubiri w'umuntu zaba ari ingaruka kuri famiye muri sosiyete ibi ni ibibazo byose bitureba ntabwo twabyirengagiza dore ngiyo Afurika yacu ko baraho bayerekana buri gihe mu bibazo by'umutuku ahandi baratuje ni mu cyatsi kibisi ariko utu turere cyane cyane Afurika yacu iri mu mutuku mureke duhaguruke dushyire hamwe turwanye ibibazo bitugonga turwane kandi dushyire hamwe byanze bikunze tuzatsinda nta mpamvu gutsinda bwo buhetif uyu mwaka wa 2022 dushyire hamwe tukabigiramo objectif ihambaye tugomba gutsinda prevention is better than cure bisobanuye ngo kwirinda buri gihe biruta kuvura umugani ndumva tuwuzi twese ndabashimiye murakoze buri gihe nimubushobora mujye mwohereza komantere
kuri za email cyangwa se kuri video hanyuma tubashe guhana inama twubakane. Murakoze.